Kongiye kubasuhuza abakunzi ba Deep Secret TV, amahoro y'Imana akomeza abane na buri wese aherereye hose, ibyo urimo byose ndetse n'ibyo ndetse na situasiyo zose waba urimo, reka nkubwire ngo Imana muri kumwe, kandi reka nkwifurize ibihe byiza, reka nkubwire ngo muri ab'agaciro gukomeza kubana natwe, reka nkomeze mbashimire gukomeza kubana natwe, turabakunda cyane. Aha rero muri kubona hahiye ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kimironko, akagari ka Nyagatovu mu mudugudu wa Itetero, ikaba ari gaze y'umusore yari iri mu nzu arebye asanga yahiye, kubw'amahirwe ntakinigeze yangiza, ariko wavuga ko ari amahirwe yagize, wavuga ko ari Imana yabaye, kuko ukurikije buryo hari kugurumana urabona bashyizeho itaka uko bishoboka kose kugira ngo n'inyubako zitangirika, ariko bakomeza uraganza, gusa bakomeje barahatiriza kubw'amahirwe babona umuriro urazimye. Nabasaba rero nk'abantu mwe kujya mwitondera ibi bintu bya gaze, ni ibintu biri gukomeza kwica abantu, ni ibintu biri kwambura ubuzima abantu benshi, no kubyitondera rero kubishyira. Urabona nk'uyu musore yari yayishyize mu cyumba cye, ari naho arara, urabona ntabwo ari ibintu bijyanye kabisa, ni ibintu byo kwitondera, ni ibintu biteye ubwoba, kuko isaha n'isaha ishobora kukugirira nabi, kuko nawe yashidutse yumva ibintu bimuka, urabona nanone bigaterwa n'uburyo nanone iba yanafunzwe, hari uburyo ubifunga rero ukabona iriya gaze igakomeza ijya yasohoka, ubwo rero amaherezo ukabona iratse, rero rimwe na rimwe iyo urebye nabi iraguhitana, ariko rero uyu nguyu we yagize amahirwe ntiyagira ikimutwara, rero numva ko ni Imana yabaye, ni Imana yakinze akaboko, aho ubundi aba yitabye Imana. Singiri ya se rewe mutwaye imbere. Sanguri.
Reka mbashimire gukomeza kubana natwe, kabwe ni Imana ikomeze ibahe umugisha, kandi nibyo gaciro gukomeza kubana na Deep Secret TV. Reka nkomeze mbifurize gukora subscribe kugira ngo mutazajya mucikanwa n'ibyiza mugezwaho na Deep Secret TV. Nibyo gaciro kenshi gukomeza kubana namwe, kandi muraba agaciro kenshi. Nyaboneka aho utarakora subscribe, aho ugifungura Deep Secret TV ku nshuro ya mbere, reka nkubwire ngo ukore subscribe kugira ngo utazajya ucikanwa n'ibyiza bya buri munsi tukugezaho. Kandi turabakunda cyane, Imana ikomeze ibahe umugisha.